amaze kumutema akaboko abona birakaza arirukanka, amaje kwirukanka namwirukankana agenda amutema umugenda, amaze kugera ayikubita hasi amugiyeyo aramutema amuca igihembo cyo hejuru aramukata aramuyica amutwenga arawujanjagura. Amakuru y'urupfu rwa Isabayo Sylvestre w'imyaka 41 y'amavuko arutuye mu murenge wa Rutunga mu kagari ka Kabariza yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu tariki 8 z'ukwa kane, ariko akaba yaratemaguwe by'agashinyaguro tariki 7 z'ukwa kane 2023 ahagana ku isaha 11 n'igice z'umugoroba, nk'uko twabitangarijwe n'umugore wa nyakwigendera mu ijwi ririmo umunaniro mwinshi n'agahinda kuko yiciwe umugabo. Uko ari ahantu twari dufite ibijumba byadufatanye, mama umubyara w'umuhungu wa ne, uwo muhungu adusangayo aravuga ati mukure vuba ibyo bijumba ngo mbitware. Nuko nyina aramubaza, se urabitwara kubera iki? Ati njyewe, ati umugabo w'uyu nguyu yanyambuye amafaranga ko yambwiye. Nise amafaranga n'ibijumba bihuriye he ko ntigeze mfatanya nawe guhinga ibijumba? Ndamubwira nti rero nimba ushaka amafaranga yawe zamo kujya mu rugo, ujya mu rugo ayaguhe ariyo. Ati yewe, ati icyo nshaka ntabwo n'ibijumba. Nise urashaka iki? Ati icyo nshaka ni uko mubona ahangaha byose nkabirangiza. Nuko ati ariko n'ibijumba ndabitwara. Ntabwo utwara ibijumba kuko ntabwo nafatanyije nawe guhinga, nafatanyije n'iwanyu. Nuko aza afata umufuka nari mfite, maze kuwufata ndamwatse ahita atora isuka nari mfite agiye kuyitwara. Tukiri kuyirwanira ngo tugire yo kuyitwara, nuko yari afite umuhoro yawushyize mu ntuza mu ikabutura n'ipantaro ahita awufata arawunemesha ku kaboko, mana amaraso araviriranye agiye gutema mu izosi mpita nunama mpita ngama hasi, nyina waraje aritambitse. Nuko mpita mpaguruka nirukanka n'abana bari kurirana najyanye ngo bantwaze, ndazamuka duhurira mu nzira abonye amaraso ari kuvirirana arambwira ati ni gutya kugize, ni gutya ngize ariko byihorere tujye kureba ubuyobozi. Arambwira ati reka manuke, ntabwo nawe nabyemera kuba gukize gutya, ngomba kujya kugenda tukabivugana neza kuntu impamvu gutemye gutya. Ubwo rero umuhungu yari yariyeyo karihungu amajije kumbwira yuko namubona aribwo biri bukemuke. Ubwo nyine icyakurikiyeho ntabwo nyizi ngiye nakomeza indiza ndazamuka nsa inanga kureba ubuyobozi. Ageze rero mukura amakuru ari kunshyira yuko agezeyo yahise amutema akaboko. Ubwo n'abaturage bavuga ko ibyo ntibiringirwe Eric yakoze batabijya kure y'ingengabitekerezo ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994, ibyo bashingiraho bavuga ko kuba yatemaguwe Sylvestre w'imyaka 41 y'amavuko wahigwaga muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 bifitanye uruhare rwa hafi. Njyewe uko mbibona ibi byose ntibyatugwiririye, ntawari uzi ko byagomba kuba bihuje nuko twari mu cyunamo. Twibuka iriya minsi Jenoside yabaye hano, noneho rero twajya tukumva ngo kuri uyu munsi twatangiriyeho icyunamo iri shyano riraguye bikoze umuntu yishe undi aramutemya amuca ijosi, nk'ibyo ngibyo twese twahise twumirwa. By'umwihariko ndi n'umujyanama mu kagari wazamukiye muri uyu mudugudu wa Nyamise mu kagari ka Kabariza. Ejo rero tumaze gusoza ibiganiro byo kwibuka twagumye hano ku gasantere buri wese atuje, bigeze nko mu masaha 10 n'igice twumva inkuru y'uko uyu mugabo atemwe yishwe.
habanje kuza witwa Habyarimana ushinzwe umutekano mu mudugudu. Noneho genda mu telefone ndamubaza nti bimeze gute. Ambwira amazina yuyu ati byarangiye igihimba yagitandukanyije n'umutwe. Naize nshaka umumotari namanukanye n'umuveterineri ndetse n'undi muntu w'umudaso ariko yambaye gisivili turamanuka dusanga abaturage barakikije impande zaho uwo mubiri wishwe uherereye. Nige muntu wamugeze iruhande bwa mbere ariko rwango byari ibintu biteye ubwoba nibyo koko nkuko umudamu wabivuze yamutemye umugenda kuko bigaragara yuko akaboko yarari hafi kukamanyura nako ariko none mbere yaho intoki zagiye zitakara mu nzira kuko byumvikana yuko yategaga akaboko gakatura utoki noneho yamugejeje hepfo bigaragara yuko mu mutwe hari imihoro igera muri 5 bivuze yuko yaramaze gucika intege noneho yitura hasi yituye hasi wa undara mucoca ahita kati umutwe umutwe awunaga hepfo ku kintu kigitsinse kigite nari muri ho nige wabashije kuzamura abaturage ngo bahave kugira ngo hatagira abahura nihungabana. Hari n'umwe wanciye muri humyajya yo mudamu ariko yazamutse yahungabanye avuze induru avuga ati intera hamwe zagarutse. Hanyuma rero kubijyanye n'umutekano mu byukuri natwe byacu byatubabaje. Kuba bihuye n'itariki ya 7 twatangiye icyumweru cy'icyunamo ni ibintu byatubabaje mbega byaturenze ariko rero nta kundi byagenda makuru aradushyira yuko nubundi ngo yari yabigambiriye yuko ari bukora kantu noneho nkimara kuhava abayobozi n'inzego zimaze kuhaza nerekeje ku rugo rwase aho yari yihishe mu nzu ariko noneho inzego z'umutekano zari zapanuwe zagose urugo bariho bamwinginga bati sohoka wicare hano hasi yabananiye avuga ati jyewe uramukayinjiye hano byose ni hahandi ndamwica kuko yari yamaze kuba nk'ikihebe noneho naciye mu baturage negera inzego z'umutekano nkanjye umuntu w'umunyamakuru uname wenda wabaye n'umusirikare negera w'abasirikare ngira ntya ahagaze mu rugi murebera mu kirahure yambaye umupira w'umweru mutunga itoroshi ya telefone ndabaza ntese n'uyu aravuga ngo viate ni wubaza ngo ni jyewe ngo hagarara nze nkwereke yafunguye serire inshuro 2 abasirikare batangira kuba standby yo kuba bahangana n'umugizi wa nabo ugiye gusohoka mu iyo nzu abonye ibintu bikomeye arongera arafunga inzego z'umutekano yanahize avuga ntereka nigendere inzego zishinzwe akazi kazo zirakora igikwiye uko byagenda kose twe turabyakira nguko rero uko byagenze gusa byatubabaje urabona yuko abaturage bose bacitse ururondogoro gusa icyo nakongeraho abaturage b'ubwabo iyi inzego z'umutekano zitahaba wabonaga bo bashaka kujya kumwisohoreramo byashobokaga ko bagombaga kuba bamurundaho n'amabuye yose ibintu bakasambura bakamukuramo ariko inzego z'umutekano zari zihari nizo zari zishinzwe ako kazi gusa ubwo ibyakurikiyeho mu bibazo inzego z'umutekano nizo zibishinzwe. Mwari mwamenya amazina y'uwo mwishe arazwi amazina arayazi byaho agapapuro nabyanditseho nabishyize mu rugo ariko arazwi uko biri kose barayabaha. Uyu wakoze aya mahano mu busanzwe yari mu ntoki. Okay, abaturage bavuga yuko yigeze no kugendera aravurwa afite ibisazi noneho abaturage bo bavuga bati hari abahoze bambwira bati iyo inzego z'umutekano zitirwanaho ngo zimurase ntabwo twari gusinzira buri wese yari kurara ahangayitse kuko yari kuzikoza hariya indera iby'amategeko ntawamenya noneho yafungurwa wenda agendeye kuri icyo gipapuro cy'indera n'ibizami yakorewe akagaruka noneho agakora amahano arenze aya ngaya bumva yuko abaturage b'ubwabo biruhukije. Hari bamwe mu baturage batubwiye ko n'ubusanzwe ngo umuryango wagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi ntabwo twagihuza icyo cyo mwabaza inzego za ibuka zihagarariye ibuka gusa byo birazwi se yarafunzwe arafungurwa ngira ngo ashoje ibihano bye ndetse barabivuga rwose barabihuza kuba yatekereje gukora aya mahano
twatangiye icyumweru cyo kwibuka même jour nabyo wenda ni kwa kundi tujya tuvuga yuko trauma iba ku mpande zombi abacitse ku icumu bakaba bahahamuka ariko noneho nabakoze jenoside nabo bakagira trauma ukwabo byanze bikunze rero nibyayo ndibyinyenga bitekerezo bajya batubuza mu biganiro ibyo ari byo byose yuko kwishyiga wenda ishobora kuba yigishwa ntabwo twibaza impamvu uyu muhungu yabihuje n'uyu munsi nitwibaza impamvu atabikoze ejo wundi hashize cyangwa ngo azategereze icyunamo cyashoje na makuru yongeye gushimangirwa niya muremye Francois umunyamabanga nshingwa bikorwa w'uyu murenge wa Rutunga ntabwo navunga amakimbirane arahari cyangwa ikindi kibazo cy'umutekano muke mu murenge wacu ni ikintu cyabaye gitunguranye aho umugabo witwa Ntibiringirwa Eric yishe umugabo witwa Imanizabayo Sylvestre yamutemye ariko amakuru ni uko bapfuye umurimo w'ibijumba aho uriya Imanizabayo yakuraga umugore yakuraga ibijumba wo Sylvia umugabo wishe ashwana n'uwo mugore wa mwaka ibyo bijumba ariko uwo murima n'ubundi ni wa nyina wa Eric nyuma rero umugore we atabaza umugabo wari we Izabayo ajahura na wa mugabo barangira barashwana amwirukankana n'umuhoro birangira mutemye amukuraho umutwe arapfuye arongera nawe agenda hungira mu rugo rwabo birangira nawe afashe none umuhoro ashaka kongera gukutema n'abandi asoka agiye kurwanya inzego z'umutekano birangira nawe yishwe hari umwe muturage babihuza n'amateka igihugu cyanyuzemo bijyanye no gutoteza abarokotse oya ntabwo ibyo twahita tubyemeza byakorerwa iperereza ukuri kwa kuko kukamenyekana ariko icyagaragaye bapfuye ibyo bijyanye n'uwo murimo ubwo twakubukaga ha umunyamabanga nshingwa bikorwa ari kumwe n'inzego z'umutekano bari baremesheje inama abaturage byo kubari mu mutima ndetse banabashishikariza ko bagomba kunga ubumwe nk'abanyarwanda bakarwanya icyabatanya ahubwo bagaranira icyabubaka BTN TV mu murenge wa Rutunga mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi kugira ngo tuganire namwe ubwo ibyago twaraye tugize tubashe gufata ingamba z'uburyo twakitwara kugira ngo batongera kuboneka igikorwa nk'iki kigayitse